Yes. Noneho rero dore ahantu twageze hano. Reba ahantu twageze ku Kanyaru neza cyane. Dore tugeze i Burundi, do. Do. Dore Akanyaru, dore Akanyaru ngaka. Reba munsi yanjye, dore hano ni ikiraro. Reba no hepfo. Ah! Sha! U Rwanda ni runini nubwo tujya tuvuga ngo ni rutoya kabisa. Uri kuhabona? Dore ngaha, dore Akanyaru, karebe neza. Dore umusore rero ngiye gusabira, dore n'inkoni, dore nguyu, dore turi kumukosora neza, dore mugeni wiwe nawe nguyu, dore uri kumubona ebana kabisa. Twagiye bana banjye rero, dore nari ndi kwereka abantu banjye aho tugeze. Sawa, turi kumwe, turasubira mu kanya.